Muraho neza nshuti zanjye za Unguka Ubumenyi Post. Uyu munsi mbazaniye inkuru ishobora guhindura uko utekereza ku mafaranga n'ubukire. Wigeze wibaza impamvu bamwe bakora cyane ariko amafaranga yabo ntajya aboneka, ariko abandi bakaba batagaragara cyane mu kazi nyamara amafaranga yabo ahora akora? Igitabo Rich Dad Poor Dad cya Robert Kiyosaki gisobanura neza icyo kibazo. Reka turebe amasomo y'ingenzi 5 twakuramo. Isomo rya mbere: abakire bakora amafaranga, abakene bigishwa kuyakorera. Se wa Robert w'umukene yamwigishaga kujya kwiga kugira ngo abone akazi. Se w'umukire we yamubwiraga ati shaka uburyo amafaranga yagukorera. Ingero nyarwanda: abantu benshi bize neza mu Rwanda baba abakozi ba leta cyangwa amabanki, ariko ukabona umuntu utize cyane afite resitora cyangwa iduka ritanga amafaranga buri munsi. Niyo diferanse y'imyumvire. Isomo rya kabiri: amasomo y'amafaranga ntiyigishwa mu mashuri. Kiyosaki avuga ko amashuri yigisha gukorera amafaranga ariko ntatwigisha uko tuyacunga. Niyo mpamvu umuntu ashobora kubona umushahara w'ibihumbi 800 akawumara ukwezi kutarashira. Inama: tangira kwiga uko ukoresha amafaranga yawe neza, wige kuzigama no gushora. Igice cya 3 cya isomo rya 3: ibitunga abantu n'ibibatwara amafaranga. Se w'umukire yamwigishije itandukaniro rikomeye. Asset ni ikintu kiguteza imbere, liability ni ikigutwara amafaranga. Ingero nyarwanda: inzu ucururizamo ni asset, inzu tuyemo yishyurwa amazi, umuriro n'umusoro ni liability. Isomo rya 4: ikintu cy'ingenzi si amafaranga, ni imyumvire. Robert yize ko abantu benshi bakunda umutekano w'akazi, ariko abakire bakunda amahirwe yo kwiteza imbere. Abakire babona ikibazo nk'amahirwe, abakene babona ikibazo nk'iherezo. Urugero: iyo ucuruza airtime mu gasoko gato ushobora kubona 100 ku munsi, ariko uzirikane hari uwatekereje kuri icyo gitekerezo akagikura mu gace gato akakigeza ku gihugu cyose. Nibwo butunzi. Isomo rya 5: igitinyiro nicyo kibuza benshi gutera imbere. Abantu benshi batinya gutakaza akazi, gutakaza amafaranga cyangwa gutsindwa, ariko abakire baragerageza bagakosora amakosa kandi bakiga buri gihe ku ntambwe bateye, bagafata risk. Niba ari kubona ashobora gushora agashya, aravuga ati ngenda shya, ariko ninshya ndahita menya ikosa riri nzarikosore. Inama: gira ubutwari bwo gutangira umushinga muto, wige uko wawukoresha. Ukoreshe telefone yawe, amafaranga azagenda yinjira buhoro buhoro, cyangwa se ushore mu tundi tuntu dutoya twunguka, bityo amafaranga azagenda aboneka buhoro buhoro. Igitabo Rich Dad Poor Dad kiratwereka ko gukira bitangirira mu mutwe, si mu mufuka. Tubyumvikane, gukira bitangirira mu mutwe, si mu mufuka. Ntutegereze amafaranga menshi kugira ngo utangire gukora ibyo wize. Tangira buhoro buhoro, ariko utangire none. Niba wifuza gukomeza kwiga ku bijyanye no gukoresha telefone yawe, kwihangira umurimo no kwinjiza amafaranga binyuze mu bumenyi bworoshye, kanda subscribe kuri Unguka Ubumenyi Post. Dore ahandi uzakura amasomo y'agaciro akuganisha ku iterambere. Turagukunda, turagukumbura, reka twunguke ubumenyi twese hamwe. Ikindi, niba ukeneye kumva andi masomo yagufasha kunguka ubumenyi, reba izindi post na postinze, uraza kubona andi masomo yagufasha. Ntiwibagirwe gukanda subscribe, like, share ndetse na comment ikintu wumva wifuza twazongera kubakoreraho video ubutaha. Murakoze cyane, ntimwibagirwe kudukurikira. Mugire umunsi mwiza, tuzasubiranaho ubutaha.